Nari nzi ko njya kukugira inama, ariko ndumva uri umushambara mu mutwe. Uko byatangiye. Aro. Aro. Twibyifashe gute, mwana? Meze neza. Ese twiko mu ijoro nakwanye uri kumwe na Kerere, murakundana, mwana? Uriya n'umukunzi wanjye. Yesu we, twiwibagiwe ko uriya mukobwa yabyariye iwabo? Reka reka, ntimukabeshe, wibagiye ko bavuye kwa muganga we no ku bamotari. Oya, ntabwo ari ibyo ndi kuvuga. Uri kuvuga ibiki? Uri gukundana n'umukobwa wabyaye? Cyane, nose masha ko nkundana n'utabyara? Apu, nari mbuze uwo mbwira. Nari nzi ko njya kukugira inama, ariko ndumva uri umushambara mu mutwe. Dore twari turi ku idarapo, regiteri baravuze ngo batanye baduhamagare. Birangiye mwarimu wacu aravuga ngo agiye guhamagara ahereye inyuma, njya kumva sha bamereyeho. Uko byatangiye. Aro. Aro. Petit frère, bwira mu rugo babage yabuguma, ndaje. Ah, noneho byaciyemo se? Kabisa, ubu ngubu uwo muhungu wa foneke namushije amanota kare. Wabaye wa kangahe? Ni uwa mbere. Dore twari turi ku idarapo, regiteri baravuze ngo batanye baduhamagare. Birangiye mwarimu wacu aravuga ngo agiye guhamagara ahereye inyuma, njya kumva sha bamereyeho abantu amashyi ngo kaci kaci, nanjye ku mutima wanjye ndaserebura. Yesu we, noneho papa arakwica pe. Kandi natsinze. Ako twihuriye idebe, imagine utsinze uhereye inyuma. None aranciye niforome ndakambura. Abarobyi niyo baroba bakaroba n'inkara, nta n'umwe yaroba ifi yawe. Kandi nubwo icyo kiyaga bagikamye, ndizera neza ko wazayirya muri saradine. Uko byatangiye. Aro. Aro. Grand frère, bimeze gute? Salama, petit frère. Ese mwana, ko navuye mu rugo wigunze, byakugendekeye gute? Sha mwana, byihorere. Ntuzi ko ngiye kujya mu Bugande se, mwana? Ayo mahirwe se urayanze jye nigireyo? Oya, si ukuyanga, ntuzi se ko mfite chérie? Ibyo ndabizi. Sha, mfite ubwoba ko bazamutwara. Sha mwana wa mama, tuzi abarobyi niyo baroba bakaroba n'inkara, nta n'umwe yaroba ifi yawe. Kandi nubwo icyo kiyaga bagikamye, ndizera neza ko wazayirya muri saradine. Aro. Aro. Ase twikunda kikubona na Vanessa, byagenze gute, mwana? Reka, ariko uriya namuvuyeho. Ariko niwumva abahu twiho niwe ubonye ushitambuka atari urwo wambaye. Ubwo se ushatse kuvuga iki? None se tutabeshye, wamwangiye iki? Umva ye, hamwe ku muhanda ntabwo wabonye ukuntu haje batwika? Aho ubera ikigoryi twi aho ni mwishuka ko ibishashagirana byose ari zahabu. Sha mwana, byihorere, bitaba zahabu se. Komereza aho, barabuza bakuraho imbwa yiruka. Yampaye uramenye. Aro. Aro. Bite salisa? Fresh, bro. Ase mwana, mu ijoro wagiye gute? Sha, nabonye biriya nta mibare, man, ndigende. Sha nakundi nyine, wihombeye tu. Uzi ko bimunanywere nka za 80? Twivuze gute? Ndakeka ntari make, ubundi ni mu majana. Nyabuku nayo ubwoba, umusiba ejo sibwo landlord mwagurukaga? Nyine gushwana ko twarashwanye, ariko byararangiye. Sha, ubutaha bwo azagushwanyaguza, kunanirwa no kwishyura landlord ukanywera mu majana. Sha mwana, byihorere. Ubwo uzi kwishyurwa n'umuntu utakugurije? Umva ye, uwo mubara sinawugushimira, kavuna umwambi. Yampaye Aro. Aro. Sha twirafutwa pe. Habaye iki? Ese ubu nkawe twavuga ko minerval yahiriye iki koko? Njya kwiga nsoza amashuri nk'abandi. Usoza iki se? Ibihembwe bibiri byose utwitse uwa nyuma, uwa nyuma. Mbese ibyo ko ari umwaku, ntiwakohereza amafaranga kuri mama akayoba? Ubu se nawe wigaga définition zikayoba? Oya, ntizayobaga, ahubwo ni ikibazo cyo kudafata. Kandi ukasama ufite varisi ngo ugiye kwiga. Sha singubese, uyu munsi sinzi icyo uri bubwire viye. Aro. Aro. Twi, how are you? Oya, yari he? Oya, how are you? Oya, ashobora kuba yaragiye mu Ruhengeri kurangura ibirayi. Inde? Uwo muzungu uri kumbaza. Twi, ejo bundi si wambeshyaga ngo warize, warashoje? Njyewe se? Njye narize cyane. Wize si iki? Njye narize cyane, ahubwo nuko utabizi. Njye n'ikindi kintu utari uzi, ni njye muntu wazaga mu mwanya wa benshi cyane, za 75, ibaze nawe sha. Mbega wanabaguwa benshi mbega! Benshi cyane, baguraga uwa mbere n'uwa kabiri n'uwa gatatu kugira ngo bazabe nabo uwo mwanya. Wowe se waziraga iki, nyabu? Nyine njye nari icyitegererezo cyabo. Ahubwo vuga ngo igikerereza cyabo. Ariko ubwo uzi ko gutunga igihori nkawe ari nko korora imbwa itazi kurinda urugo? Aro. Aro. We kazumva, iwanyu nakubuze. Mwanshakira iki, twi? Nari nje kwereka umwana duhitinganye, ariko arakubiye we. Uwo se n'uwahehe kandi? Reka, ntabwo wapfa kumumenya, ntuzi ko bose bansariye se? Umva ye, ako mada, ubwo bugoryi uracyabutunga nka mbere? We bugoryi? Igihe ugurisha ikibanza, umukobwa wakwitaga chérie niwe wamuhaga 100,000. Na 20 yongereho, erega baransariye. Gasarishwa n'agasenda amaboyi k'ihene. Ubu wowe ubwawe wimajinnye kurya ibiri hari utana akitana papa.